none uko ngenda nkura nigire hejuru abantu nkumva najya nko kuvoma ati barantagara ababyeyi bawe ahubwo mama wawe yaragusiza aragenda ajya avugana ariko hoya murambeshye nabaza nyogokuru nkabona ararize nkajya nirirwa ndira mfite agahinda n'umubabaro nkajya vuga ati Mana kuki ngiye utamaye ababyeyi bankunda bakajya none abana bakajya bansiza ati wowe uri ikinyendaro niyo mpamvu nta n'ubwenge nkagenda nyine kakanyica ngira mu mwaka wa kabiri sogokuru arwaye diabete kandi ariwe nitaga data ariwe wamaga buri kimwe cyose mama nubwo yarahari nta kintu yigeze amfasha yarafite undi mugabo nagezemo nta makayi nari mfite usibye kuba naragendaga nkaba najya nko kuvomera nk'abantu bakampaye amafaranga nkaguramo makayi nkaguramo n'amakaramu aho sogokuru apfire nengeze mu mwaka wa 3 yitabye Imana ndangije mpita mva mu ishuri numva ko ubuzima bwanjye bwose burangiye murabona hano turi na hano heza cyane rwose hameze neza hatuje ariko icyo cyo nshatse kubabwira cyane ndimo ndababwira ko dufite umutumirwa kuri kamera zacu mubona umwana w'umukobwa witonze rwose utuje umeze neza uraho neza y'umukobwa muraho neza ongeza akajwi gerageza ongeza akajwi muraho neza Yesu ashimwe cyane Yesu nahimbazwe umeze neza meze neza ko witonze cyane no mu buzima busanzwe uritonda no mu buzima busanzwe ya hanyuma yewe nitwa Jean Paul Kimanuka we witwa ndi nanjye amazina yanjye ni Nzamukosha Emima Nzamukosha Emima yego uragerageza wongeza akajwi kabisa kugira ngo twumvikane neza sibyo yes ariko nisanzure ubundi ingerageza unyeganyeze wumve kushyitse neza ndkumva ari neza ya cyangwa se urumva hari uburyo ugira ngo gutya makarambuka ndikumva ameze neza nta kibazo amazina yanjye ni Nzamukosha Emima Nzamukosha Emima uturuka he uvuka he muri Kigali nuruka mu karere ka Nyanza umudugudu no wa Nyesonga akagari ka Butasinda umurenge wa Kigoma yego hanyuma ubu tuvugana niyo waje uturutse ubu ntago ariyo naje nurutse ndi mu mujyi wa Kigali mu murenge wa Kinyinya yego hanyuma utujye mvuka i Nyanza ariko uyu munsi ndi Kinyinya muri Kigali i Kigali uhakora iki kuki utari mu cyaro ni ukuvuga ngo mu rugo naturutseyo ndi umwana mutoya navutse ndi kwa nyogokuru ariko nari nzi ko ari bo ababyeyi banjye none uko ngenda nkura nigire hejuru abantu nkumva najya nko kuvoma ati barantagara ababyeyi bawe ahubwo mama wawe yaragusiza aragenda ajya avugana ariko hoya murambeshye nabaza nyogokuru nkabona ararize akanyihora akavuga ati humura mwana wanjye ntukumva amabwire y'abantu nari mfite imyaka 8 ndangije nkajya muri mvuga ati se Mana nkigunga nkaraga se Mana ko numva abantu bavuga ngo ntago bari ababyeyi banjye kubera iki nge navutse gutya ndaje ndamwazanira nyogokuru ndashaka kunyereka mama na data nyogokuru yaraturitse ararira cyo kuri arambwira ati hari umwana ushobora kugwerekeza akakujya kukwereka mama wawe nageze kwa mama ndamubona mbona n'umubyeyi mwiza mbona n'umubyeyi usa neza ariko nkireba nkabona ndigikara ngo wese umubyeyi usa gutya w'inzobe gutya bundi niwe mama wasanga nibeshye arambwira ati uri umwana wanjye atari ku mama papa wakimara kuntera inda nkabyara yaravuze ngo ntago ajya byara abakobwa akimara kubimbwira rero narakubyaye umaze kwigira hejuru umaze kugira imyaka 3 mitangusiga mu rugo ndaje nanjye nkomeza ubundi buzima bwanjye ndamugana se wamunyereka aravuga ati sinshaka kuzanapfa namubonye no mu maso hawe naravuzane ko byamera kose ariko nshobora kumva nawe igituruka mu kanwa kiwe nkumva icyo atekereza
mu by'ukuri nabuze amahoro muri njye numva ndasaze ariko nari mfite sogokuru nkajya mwegera nkamubwira ibyanjye nkamubwira uburyo niyumvamo nkamubwira uburyo numva ko data nubwo byagenze kuri ariko ashobora kuba nkunda naje kubona amahirwe yo kumubona nawe maze kumubona arambwira ati mbabarire ati mama we twapfuye ibintu byinshi atariko ibyo twapfuye tina urabizi umujinya w'umuntu ati yazanyemo na ya kamere yiwe arakumbuza ndavuga ni nta kibazo ndakubabariye kandi nawe naramubabariye mu by'ukuri byari ibintu bigoye nagenda mu sogokuru yanjyanye mu mwaka wa mbere kwiga ngezeyo mbura ubwenge numva mbaye nk'umusazi cyane nkajya nirirwa ndira mfite agahinda n'umubabaro nkajya mvuga ese Mana kuki ngiye utamaye ababyeyi bankunda bakajya none abana bakajya bansiza ati wowe uri ikinyendaro niyo mpamvu nta n'ubwenge nkagenda nyine kakanyica ngira mu mwaka wa kabiri sogokuru arwaye diyabete kandi ariwe nitaga data ariwe wamaga buri kimwe cyose mama nubwo yarahari nta kintu yigeze amfasha yari afite undi mugabo nagezemo nta makayi nari mfite usibye kuba naragendaga nkaba najya nko kuvomera nk'abantu bakampaye amafaranga nkaguramo amakayi nkaguramo n'amakaramu aho sogokuru apfiriye nayo ngeze mu mwaka wa 3 yitabye Imana ndangije mpita mva mu ishuri numva ko ubuzima bwanjye bwose burangiye numva ko nubwo apfuye ngomba kumuherekeza nanjye nkagenda kuko nta muntu n'umwe nari nsigaranye nawe mu by'ukuri numvaga agahinda n'intimba mu mutima wanjye bitazashira ibihe byose byaje kurangira rero haciyeho nk'amezi 5 sogokuru apfuye umuntu aza kumbwira ati ariko waretse nkakurangira akazi ko mu rugo i Kigali ukagenda ukajya ukorera amafaranga ukaba wagura inkweto n'imyenda kuko nambaraga ibirenge yewe n'imyenda nkambara iyo abana bamaye ntabwo nari nzi kwambara umwenda mwiza sinari nzi kwambara inkweto ubwo wari ufite imyaka ingahe icyo gihe nari mfite imyaka 12 ubu tuvugana ufite ingahe mfite imyaka 21 mu by'ukuri uwo muntu yaranzanye i Kigali ngeze mu kazi ko mu rugo ntangira guhembwa amafaranga 5,000 ku kwezi maze guhembwa amafaranga 5,000 nafashe amafaranga 2,500 nyohereza nyogokuru nari nsize mu cyaro ndamugana ko byamera kose ayatuyagabane kuko nawe yaramaze gusaza cyane bivuze ngo niwe watangiye kurera nyogokuru none yego ndangije ubwo ngubwo ubuzima burakomeza ntangira kwambara inkweto icyo nshima Imana icyo gihe nambaye inkweto icyo gihe nigurira ijipo nziza ndayambara ntago nari nzi ko abandi bashobora kujya mu isoko ukagura umwenda ukawambara kuko ndabyibuka ko ni Kigali naje nambaye budabuda nabwo zicitse zihibiraka ndashima Imana ko nsigaye nambara urukweto rwiza ndashima Imana ko nsigaye nambara ikanzu nkayigura nkayambara aho hantu mageze naho byambereye ibibazo muri akoze ko mu rugo umupapa waho nangira kubona atangira kumbwira ibintu nkumva nyine biratandukanye umva bitandukanye n'akazi kanjye ibintu uko myaka 12 yakubwiraga batangiye kumbwira ati wowe nzajya nguha amavuta nkamugana ariko usuzajya umpa amavuta ku cyuma matayam ndagije nyine numva gahinda n'intimba mu mutima wanjye numva birandenze ubwo ngubwo aho hantu nahise mavu nabwenye go kuri nyogokuru ambwira ati aho hantu have uwo muntu ashaka kugirira nabi wari uhamaze igihe kingana iki narimo maze amezi 3 ndangije nagiye mu kandi kazi ko mu rugo ndagenda ndakora aho hantu ndashimiye cyane bamfashe neza nk'umwana wabo bakajya bangurira amavuta nibaya nkate ku mushahara nza kurwara malaria njya mu bitaro maramo amezi 2 icyo gihe nabonye Imana icyo gihe nibwo natangiye kujya mu bintu byo gusenga ndavuga ni Imana nuramukunkuye kuri iki gitanda ahantu ryamye n'ukuri nzagukorera ntagize icyo nitaho mu by'ukuri ndashimana ko ahantu yahankuye mu by'ukuri yarahankuye nicyo kintu nashimira Imana
ikindi cya kabiri naravuze ni nzagukorera ntitaye kuki, ntitaye kubwo iwacu bose nta muryango mfite kandi bahari kandi bagendera mu modoka nziza kuko ngo ntari umukobwa, kuko ngo ndi umukobwa kandi batabyara abakobwa. no kuvuga ngo papa wawe na mama wawe ni n'abantu bishoboye kugeza Papa ni umuntu wishoboye, ni umuntu ufite famiye zishoboye zigendera mu modoka, ariko mama ntago yishoboye cyane. Ariko ndashima Imana ko ngenda mu nzira nanjye nkumva ndi umuntu, ubundi imbere nagendaga nihishe. bivuze ngo ubu tuvugana papa wawe mama wawe ntabwo baza aho uba? Ntago bahazi. Ntabwo bahazi. No kumva gusa no guheruka gusa babyara, ubundi ni nk'aya mazina y'abana bita ngo nibatereriye. Ubu tuvugana uracyari mu kazi ko mu rugo cyangwa wakavuyemo? So akazi ko mu rugo byaranze, ndangije nza kubona umugira neza, arambwira ati ngwino wibere mu rugo dusenga Imana, ko Imana izajya igenda udushoboza, izajya igenda iduha n'ibindi. Aranyambika akampa amavuta yo kwisiga, ko Imana yamushoboje nawe, ndamushimiye. Bivuze ngo ubu ngubu ni umugira neza, ntabwo ugikora akazi ko mu rugo, ahubwo wabonye bivuze ngo ababyeyi b'umubiri bashobora kukwihakana, rya jambo ryo muri Yesaya vuga ngo umubyeyi yakihakana umwana yibyariye ntanamugirire impuhwe, ariko Uwiteka ntiyamwihakana. Uwiteka ntago yakwitakana. Kandi ikindi cya kabiri, burya iyo wasenze Imana ntago ijya igukoza isoni. Hari igihe mba mfite intimba n'agahinda, ariko nkagenda nkegera Imana ngasenga, nkumva nongeye kugarura ibyishimo muri njyewe, nkumva nongeye kugarura ibyiringiro muri njyewe. Zaburi ya 35 ijya imfasha cyane. Ivuga ngo iki? Iramfasha cyane. Zaburi ya 35 na Zaburi ya 70, Uwiteka atebuka unyeze, Uwiteka atebuka untabare. Njye ngira agahinda n'intimba mu mutima wanjye, ayo magambo akamfasha cyane, akamfasha nkumva nongeye kugarura ibyiringiro. Nubwo nta kazi mfite, nubwo nta muvandimwe mfite nshobora kugenda nkabwira ikibazo mfite, ariko Yesu nzi ko ahari kandi ashobora byose. Muri ubwo buzima bwose nagiye ncamo, nagiye mbona Imana nyiyereka, kuko abo twigeze tubana muri ubwo buzima bose, hari abariho, hari n'abapfuye. Abariho ubu ngubu bari ku muhanda, bari mu bintu bibi cyane bidakwiriye, ariko ngiye kuba naramenye Umwami Imana, ndabishima cyane, ni iby'agaciro ku buzima bwanjye. Hanyuma ubu tuvugana ubarizwa muri itorero, umurimo w'Imana ukorera he se mu buzima busanzwe cyangwa se mu buzima bwa gikristo ukora iki? Ndi umukristo, ndi n'umuririmbyi, abasengera muri Sarafati hariya Kimironko. Uko Imana yanshoboje njyayo ngasenga. Hanyuma ubu tuvugana wavuze uti ngende kuba muri Kinyinya, ndabona ko hano turi ni muri za Kagugu, utari konsengera Sarafati za Kimironko. Kubera iki urenga insengero za ADPR ziri hirya no hino, ukarenga za Omega, ukarengana ubundi ukajya Kimironko, ubiterwa n'iki? Ese ahantu hose ntabwo hari Imana? Ahantu hose hari Imana, kandi naho wasengera hose Imana yakumva. Aho hantu nsengera, nigeze najyaho ku munsi wa mbere mvuye mu bitaro, ubwo bwa mbere nari ninjiye mu rusengero, koko numva Imana irahari. Numva muri njye nongeye kugarura ibyiringiro. Ndavuga nuko byamira kose, ntago nzigira nongera kubura muri runo rusengero. Nabonye Imana. Nabo uwo muterankunga, uwo mubyeyi wanjye niho namuboneye. Uwo mubyeyi ufite none? Umubyeyi mfite none aha niho namuboneye. Niho gutabarirwa kwanjye kwavuye, nubwo ntaho ndagera, ariko ndashima Imana. Ndashima Imana yo yankuye aho hantu hose, yo yankuye muri ako kababaro kose n'agahinda. Ntago naryaga ngo bigere mu nda, nanirwaga ndira nkarara ndira,
sinambara inkweto, yewe n'inshuti n'abavandimwe banjye bahari ntibamfashe ngo kuko ngo ndi umwana w'umukobwa ngo ntacyo nzimarira, ariko ndashima Imana ko nsigaye nambara inkweto nkagenda mu muhanda nkumva nta kibazo na kimwe mfite, ariko uri imbere ya byose ni Kristo. bivuze ngo ubu tuvugana ntushobora gutekereza iby'Inyanza kubera ko nyine wavuyeyo uciwe cyangwa se utemewe ko uri umukobwa. Ese ubundi abantu bagira iyi myumvire yo kuvuga ngo umwana w'umukobwa si umwana, bakajonjora abana, ku rundi ruhande simbizi, njya ntekereza ko muri iki gihe turimo nta muntu wakagombye kuba gifite imyumvire nk'iyo ngiyo. Nari ndimo nibaza rero ubu tuvugana, igihe byaba bibaye ngombwa ko ubona n'umusheri, sinzi niba unamufite, byumvikana ko utasubira i Nyanza, ariko uza no kutubwira niba umusheri unamufite kuko numvise n'imyaka ugejejemo ikwemerera kugira sheri, kandi mu by'ukuri ndebye n'ubwitonzi bwawe ufite nonaha, bahungu banjye mwatake kabisa, hano hari umwana utuje. Niko waba ufite sheri? Nawe ariko nibura urumva kuva ari umukobwa ntabwo yabura kumushaka kameme. Bivuze ngo lazima isoko riracyariho nta kibazo. Uyu mwanya tuvugana ujya utekereza iki kuri aba babyeyi iyo wibutse ko uriho ariko barakwihakanye? Ujya wumva we ku rwawe ruhande wababwira iki aba babyeyi, wenda bibaye ngombwa yuko bari aha ngaha ukagira ijambo babwira, wumva wababwira iki, cyangwa se n'ubuhe butumwa watanga ku bandi babyeyi ariko bafite imyumvire nk'iyo ngiyo yo kurobanura abana b'abakobwa ngo si abana? Murakoze. Ikintu navuga, namenye Imana, kandi baravuga ngo utababariwe nawe nazababarirwa. Muri mutima wanjye narababariye bose. Ikindi cya kabiri, ababyeyi bacyumva ko bafite iyo myumvire nuko bayihorera. Burya hari igihe umwana avuka hari impamvu, kandi ari Imana iba yabikoze byose. Kuko wumve ko nimba ubyaye umukobwa ari umwana nk'undi, nimba wumva ko ubyaye umuhungu ni umwana nk'undi. Kuko hari igihe umubyeyi abyara umwana ariko adafite ukuguru cyangwa adafite ukuboko, kandi icyo gihe amubyara aneshima akavuga ati Imana ndagushimye ko wampaye umwana. Icyo gihe uba ugomba kwishimira igihe cyose ubyaye umwana. Icyo navuga ni kimwe, kunda umwana wawe, mukunda uko ari, mukunda uko ameze. Abana bari muri ubwo bwigunge, nabwira ko Imana ihari kandi bazi. Ugomba kuva mu byo urimo bibi, ugomba kuva mu byaha urimo ukamenya Imana, kuko Yesu aratabara. Nta kintu atagukoreye wamusanze, wakiranutse kuri buri kimwe cyose, nta kintu na kimwe atagukorera. Ashoboye byose, ni umunyembaraga. Mugire inshuti, mugire papa wawe, mugire mama wawe, kuko azakurutira abo bose ubona muri ino si. Kuko urugero ndatanga, Yesu mubona ko ari we data ari nawe mama, ni we byose kuri njyewe. Iyo nkeneye ikintu ndavuga ati ariko se Mana nk'iki ngiki, nta papa uri hariya ndajya kucyaka, nta mama uri hariya, nta n'inshuti yanjye ndajya kukibaza, ariko wowe nzi ko byose bishoboka. Kandi mu by'ukuri ntabwo njya mbimwaka ngo mbibure. Nta kintu nashinze Imana, igihe ntabara mu bihe bigoye, mu bihe biruhije, njya mbwira Imana ndicaye aha hantu muri uru rugo nta kintu dupfana, ariko ujye uhora ubamera umugisha ibihe byose, kuko bemeye kumfata batitaye kuki. Ibyo bintu nabyo njyamo mbishimira Imana igihe nagiye gusenga. Hanyuma reka tugushimire, tukwifuriza amahoro y'Imana, tukubwire ngo bidatinze tuzongera kandi tukugenderere, utuganirize ku magambo y'Imana, ariko turimo tugana ku musozo.
ni iki wumva kikuri ku mutima none ngo ukivuge? Niba ari indirimbo ikuri ku mutima mu gihe cy'iminota nk'ibiri, niba ari ijambo wumva uyu mwanya rikuri ku mutima wabwira abantu badukurikiranye rikuri ku mutima mu gihe cy'iminota nk'ibiri, waritubwira noneho warangiza ukanadusengera hanyuma tukagana ku musozo. Imana y'amahoro niguhe umugisha. Murakoze. Nkuko nari mbivuze, Zaburi ya 35 iravuga ngo Uwiteka tebuka untabare. Uwiteka burana n'abamburanya, rwana n'abandwanya. Enda ingabo nto nini uhagurukire kuntabara. Kandi ushingure icumu mu ntagarara, wimimire abangenza. Ubwire umutima wanjye uti ni wowe gakiza kawe. Amen. Iri jambo rijya rimfasha cyane igihe ndi mu mubabaro, igihe ndi mu bwigunge, rijya rimfasha. Nkabwira abantu bankurikiye bose kwitinyuka, kumva handi wumva ko wihebye, handi wumva ko ubuzima bwawe bose burangiye, jya wizera Imana usenge. Nta jambo nta sengesho ry'umunyagara ribaho. Isengesho ryose ushobora gusenga wumva uri kunze, Uwiteka Imana aragutabara. Icyo nicyo na kintu navuga. Ikindi cyifuzo cyanjye ndavuga ati Imana, igihe nanjye nzaba mfite nk'akazi nkagira ubushobozi, ntabwo nzibagirwa hamwe naturutse, ahubwo nanjye nzafasha abari munsi yanjye, nzafasha abari muri bwa buzima bubi nanjye naturutsemo, ntabwo nzigera mbyibagirwa. Nicyo cyifuzo cyanjye muransengera ku manywa na nijoro, igihe cyose nzabona ubushobozi nkabona icyo gukora. Mu bushobozi nzaba mfite bwose sinzigera nibagirwa aho naturutse, sinzigera nibagirwa ubuzima bubi, sinzigera nibagirwa uwo ari we wese, nzamufasha ntitaye kuki. Nicyo cyifuzo cyanjye morana ibihe byose. Hanyuma reka tugane ku musozo noneho, dusoze udusengera. Nubwo twatangiye tudasenze, ariko Imana niyo mwitangiriro ikaba niyo mwiherezo. Imana y'amahoro niguhe umugisha, udusengere kandi tugushimire cyane wakoze kwitabira ubutumire bwacu. Kandi reka nkubwire ngo ahari kurira kwararira umuntu nijoro, ariko mu gitondo impundu zikavuga. Hari umunyarwanda wavuze ngo kugera kure ntabwo ariko gupfa. Sarandika ngo byashoboka ko umubyeyi yakihakana umwana we akanamwibagirwa, ntanamugirire n'impuhwe, ngo ariko Uwiteka ntiyakwibagirwa. Ngo dore yaguciye nk'imanzi mu biganza, ngo kugira ngo kibe ikimenyetso cy'uko atazakwibagirwa. Naho abantu bakwirengagije, ariko Imana ntabwo yakwirengagije. N'ikindi gihe ubwo data na mama, uyu ni Dawidi wabivuze, yaravuze ngo ubwo data na mama bazandeka, Uwiteka azantarura mu mpagararo. Imana ikutabare kandi gutarure mu mpagararo. Dusengera Imana iguhe umugisha. Uwiteka Mana nziza, Imana ikomeye, Imana ishobora byose, uri nyembabazi, uravuga bikaba, wategeka bigakomera. Nukuri data nongeye gushima izina ryawe, Uwiteka Nyir'ingabo. Ntabwo narinzi ko ndi bugera aha hantu, ariko Mana ndagushimiye. Nongeye kuvuga data ubuzima bwanjye bwose, Uwiteka Nyir'ingabo, najyaga mbivuga niherereye, ariko data hari benshi bagiye kubimenya. Hari benshi zisaba bari mu bwigunge, Uwiteka Nyir'ingabo, hari benshi bagiye kuvugira izina ryawe, hari benshi bagiye kuguhamiriza. Nukuri data ndabishimiye kuko uri umukozi w'umuhanga. Data nshimiye aba bakozi bawe, Uwiteka Nyir'ingabo, ndakwinze ngo ukomeze kubambika imbaraga kandi ukomeze kubarindira mu byo barimo byose. Ukomeze Uwiteka Nyir'ingabo, ndakwinginze ngo nasengesho ry'umunyagara rijya ribaho. Nukuri data nkweretse ibiri mu mutima wanjye, nabivuga bukira bugacya, ariko data ndagushimiye kuko uri umukozi w'umuhanga. Uri yera amahoro mu ijuru rero akiranukuri rubasha. Uwiteka Nyir'ingabo, komeza kunyambika imbaraga, Uwiteka Nyir'ingabo. Nukuri data
hari aho ngera nkabona ko birangiye, ariko data imbaraga zawe Uwiteka nyine ukazongera kuzinyambika. Ni ukuri data ndashima izina ryawe Uwiteka Nyir'ingabo. Ni ukuri data nkuretse ibi byifuzo byose mfite, data niwongera kunshyigikira, ni ukuri wongera unyambika imbaraga data, ubwo nzongera guhura nabo Uwiteka Nyir'ingabo nzavugira izina ryawe, nzagushimira kuko uri intwari. Data ndagushimiye rero, komeza kunyeza no kuntunganya data, ukomeze kuma gukiranuka gato no ku kanini kuko uri umukozi w'umuhanga. Ngusabye nizeye ku bwa Yesu Kristo umwami wacu, amen.